Se mami? Oui. Daddy kadusize hano agiye he? Hari akantu yari agiye kureba hariya hirya, arahita aza, ni agatinda. Reka shangiye, ndi kumva mfite impungenge. Ahubwo reka nkwibarize. Ya pepe, ndi kukubona, komeza uzamuke. Okay. None se njye mbonye ngeze ahantu hari ikiraro, ahantu hari ikiraro kera, ariko ndabona hari ikizu, sinzi nimba ari warehouse, simbizi. Okay, Gabi niho yinjiye, amaze iminota mike arimo. Gabi ni hari? Ya. Okay. Okay, injiramo nta kibazo, amaze iminota mike ahageze kandi twazengurutse tubona nta wundi muntu waje amukurikiye. Ari wenyine. Ya, birashoboka cyane ko deal nyine atayizi, ntabwo azi agakino twakinnye tu. Okay, sawa, noneho reka ngere murebe. Gusa phone yawe igumishe ku murongo kugira ngo dukomeze dukurikirane ibyawe neza. Okay, none se ya ma radio na hologram nyine mwari mwaratumije Dubai zaraje se? Bon, ndaza kubikubwira neza, wowe injira nta kibazo. Sawa, it's okay, it's okay. Reka ngereyo ndebe. We ndi mu kazi wanjye. Uzafotora, wibe, ukupakupa ibyatsi. Ngire usabaze, njye nkoresha amaboko yanjye, sinjya niba n'abasore. Ahubwo se kaparike mana hano hirya hariho tuganira, sibyo? Parika ibyo parika nyine, gahanye ikiganiro. Iminsi myinshi. Ah, iminsi myinshi, Gabi. Telefone umeze neza. Se ko kera wajyaga wifunga byatari, eh? Ahubwo ubu byagenze bite? Ntabwo wajyaga wambara ishati gusa, wifunze ku makote, wantu umeze neza utwika, eh? Isi yarahindutse. Buri gihe urampamagara ngo ibibazo ibiki, eh? Byagenze bite, bimeze bite? Ubu noneho isi yanyikaragiwe imfungira amafi, ariko ndi kubyigaho, ndi mbirimo neza, ndi kugenda mbireba kimwe kuri kimwe. Gusa nawe uranzi, sinjya mva ku izima. Urabona muri orphelinat, sibyo nyine, bagukunda ukihagera. Iyo ukihagera ukiri akana gato baba baguharaye, ariko uko ugiye ukura abana bakuru bagenda bita ku bana batoya. Urumva rero nyine aba nka kuno twari tumaze kungana, tumaze wenda kuvuga ngo tumaze kwegera hejuru, baguhereza nawe umwana wo kuzaza witaho, ukamesa ibyawe, ukamesa ibye, ukamenya ko agomba kurya, ukamugaburira. Mbese byari imihangayiko gusa. Ahubwo nuko wangaga gukora, we nakumenya. Ntabwo nangaga gukora. None se wigeze ubona mu rugo mbyanga? Gufasha abandi bana, urumva babakundaga. Oya, abana ntabwo nanjye mbanga, ahubwo ikibazo ni uko twebwe badufataga nabi nyine tu. Iyo umaze gukura ntabwo baba bakikwitaho nk'uko bakwitagaho. Ngewe kandi nikundira abantu banyitaho. Noneho wishime rero, wageze mu muryango wacu, tuzajya tukwitaho. Si wowe wenyine uhari wenyine se? Yego. Rero wongere wishime. Ntugire Nonse ikibazo. Daddy araza ryari? Si kumubona ahantu hagutunguye, ntabwo hasi cyangwa nuko hahindutse. Gabi, hano hantu koko uyongoje kuhanzana gute? Ndahibuka kera, ariko hari ikiraro cy'ibiti. Iyi nzu yavuye he? Ah, haje guhinduka, nanjye ntabwo naherukaga. Numvaga twahurira hano, niho hantu heza tuziranyeho, dufite amateka menshi, akaba ari ahantu tuganirira, ko binatwibutsa byinshi twagiye dukuranamo, tunyuranamo. Hano hantu ni ahantu h'ingenzi kuri twebwe. Bwana, ubona tuzaragira kugeza ryari mwana? Sha, reka nkubwire. Ushaka kumbwira ko se tugiye kuva Amafaranga ya hano? mbere nzakuraho, sogokuru nzamuvana. Ariko uzi ko hari igihe umuntu atinda mu nka, nawe akagenda akaba inka neza neza. Nsigaye nkubona, habona uri inka. Ntabwo mperuka kugukuramo, niyo mpamvu wamureze. Have, have, have. Gabi, Gabi, rekera, rekera, zigenda zibisha gake. Ahubwo ni gute utereta umukobwa, ugatereta na murumuna we? Murumuna we wamunyihereye nanjye. Abagore bose ni ab'umwami we. Genda wa kigoryi, tujye gukama. Hano hantu hafite amateka vuba. So rero, ntizingiye mu magambo, urabizi ko nagira menshi. Mu minsi iciyeho nk'icyumweru, yagize ibibazo byerekeranye n'akazi, barantuburira. Agutuburira, Gabi? Barantuburiye. Wowe n'ukuntu nkuzi. Nanjye byaranshanze. Barantuburiye, banyiba isoko ryanjye. Ese wowe, iri ngiri noneho ryo rivuye he? Ko meruka Marine yaraririye? Marine za Marine arya ibyuma. Ntabwo arya ibyuma, ariko amafaranga avuyemo se wayariye? Ubu cyakubwira rero, buriya kuva cyagiye nagusha rya rindi, uzi ko nari ntarataha mu rugo? Yeee! Umusaza yaguhitana. Kumbe nta nubwo ryari iryawe. Apimana, niyo mpamvu Uri ubona ndimo. ikigoryi, nta nubwo ryari iryawe dizi. Ryari irya muzehe. Ya. Wabimenye yahita agira gutya. Hejuru y'umukobwa usa muri kumwe. Iki kintu kirambabaje, ubu nabuze nuko nica. Ku buryo kuri ubu ngubu ahantu bigeze, mfite ubukene butavugwa. 900,000,000? 900,000,000. Reba ukuntu nzi. Oya, ndakuzi, ndakuzi. Ubu nkubwiye ko mfite 200,000 kuri konti yanjye aka kanya, ntabwo wabyemera. Aha ya Gabriel, reka blague. Sigaranye 200,000 kuri konti yanjye. Ndumva. Ibi bintu na madamu ubwe ntabwo abizi. Chérie, hariya hantu uri kubona ziriya nka? Ndi kuzibona. Ziriya zo hepfo, zino zo hepfo. Zino za hano ku ruhande? Yego, ziriya nizo zikamwa ya mata ujya ubona. Ariyo yongera anywa aryoshye? Yego. Noneho Mana hariya yanjye, hepfo mami. hariya niho baziragira. Uzi inka zivuye kunywa amazi zikora iki? Zikora iki? Zirabyagira, dore zibyagira hariya. None se kubyagira ni gute? Iyo inka zivuye kunywa amazi ziba zihaze nyine, ntabwo zahita zijya kurisha ako kanya. Zijya hariya, urabona ko hari agacaca karambitse Ndi kubona neza. ziryamye. Yehe, babyita kubyagira. Biriya nibyo bita kubyagira? Yego. Ntabwo nari mbizi. Ni hariya. Noneho iyo zikutse nyine zizamuka zijya hariya. Utunyana tuba turi gukina hariya, babyita Hariya. gukinagira. Gukinagira. No nzagenda mbimenya gake gake kubera dufite inka. Gabi, ubwize ukuri, nimba hari ikintu kimbabaje mu buzima ni ukukubona wahombye, noneho ugahomba ayo mafaranga yose angana gutyo, ikibazo. Pepe, bibaho muri business, umuntu aba yiteguye guhomba no kunguka. Iyo muri ibyo bibiri kimwe kibaye, uracyakira. Ahubwo tuvuye mu bibazo byanjye mfite, hari ikintu nagira nkubwire. Ndahari, ntarebe wambwira. Urabizi ko nkwizera kandi uri umukomisiyoneri. Niko kazi kanjye, urabizi kuva kera. Hari deal yindi ifite. Ubwo se ushaka kunkora mu bwonko? Ukura mu bwonko gusa, ubwawe warahikoze. Ariko rero tuvuge ibintu dusubira ibindi muri fête. Nawe sha, uzi ko natwa ikirori cyashoje najya kugushaka nkakubura, ubundi wari wibese yewe Ese nura muzungu. Birakureba, ibyo birakureba. Aho ikigoryi, uriya ni umuzungu cyangwa ni umunyarwanda? Reka. None se niwe wasimbuye Pepe? Mbwira, bimpa amakuru Kandi meza. sha, ugira uruntu. Ariko ujya umbwira Wajya urugabanya. None si ibyo mvuze si ukuri? Ariko sha. Aho Pepe ari se ntago haze? Kuri fatira n'abantu bya Pepe umureke, fatira. Iki ndakwiyamye. Ntabwo nabonye uriya mwana bigwamo neza. Yamaze wari ufite umunwa mvanye mva imbere. None se? Ubundi amafoto yanjye ari he? Ahubwo uranyibukije we, uziko nagira ngo umpe agaflash then ngende nyashyireho, ariko nkubwije ukuri, ubonye ukuntu amafoto ameze. Ubu se nari nzi yuko turi buhure, kumeze nk'urumodoka rushaje rugenda aho rutazi. Ngende. Ubu nyine tutarava man. Tutarava ko ngaho kuvoma, kupakupa, gufotora. Yewe. Wasanga ujya unamesa n'amakariso bari abagore duturanye. Ukurize ngende ikaryaro. Ah, nabyo wabisuri tutarava. Tutarava, ariko buriya n'imikariso ubimaye se ngiye sinabifura by'amaboko magufi. Ujya ubikora nyine. Aya uzabaze ngende photographe. Nibyo. Ya, iriya niyo carrière yanjye Inshuti ubundi. yawe. Mfite abashoramari bagiye kuva mu Budage, barashaka inzu. Rero numvishe ko iyo deal ari we twayikorana. Ndizera ko utabura inzu, ukanshakira inzu imeze neza bazaza baruhukiramo. Iyo deal irimo amafaranga menshi. Ni inzu yo kuruhukiramo cyangwa iyo gukoreramo imishinga yabo? Inzu yo kuruhukiramo. Ntabwo bashaka kujya mu mahoteli, bashaka inzu yo kuruhukiramo, kandi ni abantu bafite team ngari, ni team nini zabaturutse mu Budage. Gabi, twararuhanye mu buto, urabizi, twarakuranye. Urabizi cyane. Urabyibuka turagirana inka, turaziranye kuva kera. Utera imbere, wenda utera imbere uradusiga, ariko ntabwo nabona wagiye mu kibazo ngo mutererane. Urabizi mba mfite amazu menshi, nicyo kintu utamburana. Ku muntu wese rwose ikintu banziho Pepe, ukivuga Pepe bahita bumva amazu, ibibanza binini byiza bikomeye. Ahubwo reka nkubwire mwana, uzi ninsanga ari amafoto wamfotoye ari meza, nzahita nkurangira umuntu w'umunyamakuru muzaza mukorana. Sure? Umunyamakuru? Iyi muzaza mukorana nyine, akajya gukamera. Iyo nimba deal nari sawa nyine. Irimo akantu. Irimo akantu se? Ubundi wowe kuri ikigoryi ugira ubugoryi bwinshi, ibigambo burabura yarakumaze. Njye ikintu nanga rero, ntabwo ujya unyubaha ngo umenye ko ndi umuhanga mu gufotora. Ese unafoto yanjye y'amaryari? Okay, ntacyo, njyewe reka ngende buriya nka nyuma y'isaha yatanze kureba. Ntabwo Then nzakwishyura. agaflash. Ariko Marine yarakuriye, nanjye kukurya ntabwo byananira ngo nzakwishyura. Ubwo se ibyo uri kuvuga urakomeje cyangwa? Yeee, ntabwo nzayaguha rata, uze kubanza uzane nyarebe, nzakwishyura. Gasa. Nsiganye ubuganga. Kandi. Yenda tutarava we, dore abanyenzi bagenzi bawe. Avuye man. Genda mujye. Okay, ubwo ntacyo, ubwo ngenda ndaza kukureba mu kanya, sibyo? Sawa. Abasa mwe muvuye? Reka nanjye ncuncumuke papa. Ibyo. Anyway, reka dukore bino birangire. Ndizera ko uri umuntu wanjye. Ya, nta kibazo, tugiye gukorana kuri ibyo ngibyo kandi nizeye ko bizagenda neza, kongera ukazamuka. Sawa. Hariya niho bahinga. Ariko we Ndabona nzabaza dadi. mwahishimiye. Ah, daddy! Daddy, nari nagukumbuye. None se Nari icyana cyanjye, ziriya nka wazibonye zose? Byose nabimweretse. Nabonye mama yanambwiye ukuntu bazita iyo ziryamye. Nakubwiye ko ziryama gute? Zibyagira. Ubundi Umunyeshuri mwiza. nuko uno munsi twihutaga, nzakugarura hano noneho nkwereka amateka agiye aranga hano hantu, nkwereka amateka nagiye mpagirira. Ni hano wakuriye? Ya, aha ni kwa Ko habaye itongo. Aha ni kwa sogokuru, ariko urabona ko hakirimo inka, harimo nyine ibishanga. Hasigaye ari ifamu. Hasigaye ari ifamu, urabona ko hari hirya bahinzemo. Ya. Nonse kariya kazu karimo? Kariya ni ak'umushumba. Abashumba bose iyo bamaze kuragira batahamo hariya, biriya ni ibiraro biri hariya hirya. Baba bareba biriya biraro nyine, kuko ntabwo bajya kure y'ibiraro. Ujya ubona ari amata se batuzanira buri gihe, buri cyumweru? Yego. Abaturutse hano mu biraro. So ntugire ikibazo. Ubwo rero ningira time none zirambuye, tuzatumare nk'iminsi 2 hano. Unanyigishe gukama inka. Ananyigishe gukama inka. Njye nzamwereka, mutembereze, mwereke. Tuzazana Marine bote. yakamye. Tuzazana bote. Ah, ibaze Marine. So ndabona amasaha rero yakuze, reka tutahe, sibyo? Yego, daddy. Ya, gahunda narinjemo zarangiye, so reka tutahe noneho. Ndizera ko mwishimye. Sha daddy, urakoze maze kuntembera. Mwah, mwana wawe. Sawa, tugende sasa. Yewe sho, yewe sha, inshuro nagiyeyo ni nyinshi. Reka mbe nduhuka cyane. Reka mbe nigendere, uransanga ruguru. Nareba Imana. Marine wanjye dore baramuntwaye, ngo bamujyanye, nge ndimo ncunga igare. Nibamutware nanjye nzagura imodoka. Ariko genda, Marine wanyigishije isomo. Umukobwa ukamufata, ukamuguyaguya, ukamufata neza, ukamufata nk'igi ngo atagwa hasi kameneka. Kumva bajyama ku ruhande, bamurya bureti. Sha, ngurisha igare kweri, nguhe amafaranga nurangiza uncike. Ubuse uracyayarya? Ariko ntacyo ngomba gukora, ewana nanjye nkaba photographe international. Biriya mureza azanyifuza nari ntakimushaka. Sha, abakobwa we, kameze akazi sha. Yewe, turiya ni uduki? Inyange se ko tubona ziri nyinshi? Mu gishanga. Inyange zigira urukundo, ntabwo zasigana buriya. Tuba twarindanye. Buriya aba ari umuryango munini. Ubwo ni ukuvuga ngo harimo mama. Iyo tuje tuzi rimwe. Do, batatu Harimo ku mama, ruhande. abana. Buriya abana barabyaranye. Wasanga abana Natwe barabyaranye. tuzibera nk'utunyange. Natwe ntabwo tuzaza dusigana. Ya. Marine we. Ubushize ubwo witegerezaga bise, wabonaga mu maso ameze ate? Hari n'akanunu wabonye? Gabi urabizi nyine ntabwo njya ava ku bintu. Ari gukurikirana, ariko nta kintu azi na kimwe ku byerekeranye nyine ko ari yaba ari twebwe twamukoreye deal. Okay. Twa tu device nakubwiraga natumije twaraje, ariko bo kuri staff ya mbere ndashaka ko dukoresha amatelefone. Telefone? Ubona telefone isanzwe? Ya, nibwo buryo bwiza ko nta n'umuntu uzashobora kudukeka. Telefone isanzwe rwose. Cana urebe. Ya, wenda buretse ibindi ku bijyanye no kuyikoresha n'iki, nzagenda mbigusobanurira. Ubu akazi kagiye koroha, nta bya bintu twirirwaga twiparatura dukubita hirya no hino no kujya dukora ku rutsinga rimwe. Inakoresha landline. Ahubwo iyo phone yindi, niba uyijugunya muri poubelle, niba uyishyira muri acide, simbizi. Iyi ngiyi ni ukuyishyira muri Nta acide. kantu na kamwe k'agasigarizwa kayo nshaka ko kaba gahari. Ijyana mu igaraje. Okay, ubwo ibindi rero tuzakomeza tubiganireho. Bimeze bite se? Man, uzi ko ubu nari nzi ko ndi bugusange iwanyu. Mu rugo iwacu se? Eh. Ariko ibintu uvuga urabizi? Uza mu rugo? Mu rugo se wanyu hatwaye iki? Ariko ubwo uziviye mfite? Eh. Ni G atacu, uramuzi wowe? Papa wawe se? Ntuzi rya gare rye nagurishije? Rya nindi marine yariye. Ubwo rero nawe nkakugeza mu rugo winyonga gutya kurya n'ayo mabuno. Yahita kugira igare burundu akarigusimbuza. Iki ni igare. Yeee. Ahubwo reka mwere ya mafoto narenzanye. Ariko rero nawe rero hari ukuntu ujya umbihiriza. Uzi kiriya gifurashi wampaye? Ubu reba ahantu mba nakibitse byibura kugira ngo kigende neza. Uri umusazi mu buzima. Nasanga niho wabonye ubika flash, iyo uyibika mu mufuka se? Mu mufuka si bwo nihuse amafoto ariho agatakara. Ko nawe. Nyumvira. Mereza nigendere. Dore ni ukuyifata neza. Ushobora Mereza. gucurika agakidogo, amafoto amwe n'amwe ahita ajugunyika. Eh, ngamereza narebe. Shawa. Umva nkubwire. Iki se? Banza ugere gutya wanga. None se ubu nayiguhera ubu? So, ariko ubu ubona njye amafaranga nyabuze. Give me. Ngiye kuyakohereza kuri mobile money. Nawe ubundi flash rwose. Uramuka uyigize ni ukwitwara gake. Gabanya ibigambo. Gake gake. Ni akazi kawe. Hajya nimero yanjye. Okay. Urabona se. Yaje. Wiki, banza umfashe ariko uyitware neza. Gasa, Ubaye iki? ntabwo wibeshye? Nibeshye iki se? Ese ibi nibyo? Bakuriye igisazi. None mananyi we. Ni ukuri ko Imana ijyaye amafoto amwe urajya usanga yihengetse ariko se. Shobora Njye umva igisazi. nkubaze. 100,000 cyangwa? Ibisazi bibaho. Nese uri kumva 200,000 ari amafaranga menshi cyane? Ngwiki? Njye nimbona wakoze neza amafoto yanjye, ndaguhereza na amafaranga arenze ayo. Ubundi kare kose nakubwiye ko mba ndi bogari akarituka kunyumva. Nibyo. None ubu ngubu none yewe tatu yumva idesa. Ye baba we. 200 ntabwo ari amafaranga menshi. Iwe. Nayo ubu ni imbaga aratinya imbwa. Umuntu w'umugabo atinya imbwa koko? Ibaze ni ukuri. Shaki kiranyumije. Wayibonye noneho? Amfasha cyakoze. Nkoreye umuti. Singukoreye umuti se? Unkoreye umuti kabisa. Ubu ngubu rero keretse we niwirangara ukazana bya bindi byawe bya mbere bya kera. Bite byawe. Utazana ubwana muri Kanyuranye bagiwe. He? Utazana ubwana muri diro. Wowe ukoze umuti. Ibindi byose bindekere. Sibyo? Uranyebewe. Nta muntu wanyura mu myanya y'intoki. Sawa. Ahubwo noneho agiye kugera aha ngaha. Sibyo? Reka mutaza no guhura. Sibyo? Ushatse wakubitiramo hariya noneho turaza kuvugana diro y'abana. Sawa sawa. Sawa musaza. Poa poa. Aya mafaranga mbonye senda yasangira nandera ubu Marini yaba hari kweri nari kumwemeza, ariko reka mpamagare Pepe. Pepe agomba kuba azi ahantu Marini ari kandi arahambwira. Okay, nze muhamagare. Siko atayifata. Alo? Alo. Salama Pepe. Kiki, urampamagaye. Bimeze bite se? Ibagiwe ya nkubi wankubise sha. Biriya byararangiye man. Nagira ngo uhumuke. Ushaka kuza kureba uko meze? Ijosi bararigubanyije, imisaya yarahengamye. None se iyo nkubwira ngo ndi bogari ya karitsiye uba wumva iki? Ubwo mbwira icyo nshakira, nta kibazo. Umva rero, ndabizi neza ko byose ubizi, ariko ndashaka umbwire mu by'ukuri ahantu Marina ari. Marine se ntabwo ubizi se ko bimutse? Sure? Barimutse kubw'umutekano nyine wabo. None se? Baragiye. Ejo nibwo nari kumwe na Gabi, yambwiye ko bimutse. None se yakubwiye ahantu bari? Kicukiro. Iyo wajya Kicukiro ukareba kariya ku munyamakuru hafi ngaho. Niho bari se? Eh, niho bari. Ewa, aya makuru mpaye ni ingenzi kabisa, urakoze. Ewe, wagenda ukajya muri iyo karitsiye. Ariko nizere ko ya magaraje arepara abantu nawe yakurepaye neza tu, numvaga se arahora akumbaza. Byihorere sha, umeze neza nyine, tuba andi fine, fresh. Ariko ntacyo, ubwo nimba ufite akanya nawe nakugurira rimwe tu. Nawe ngurira rimwe ugira amafaranga wowe. Urumva nkiseka nka mbere sha. Ariko sha, umva, reka njye kwishakira umwana wanjye, tuzaba tuvugana. Sawa. Umva, sinsubira mu rugo, sinirirwa njya koga cyangwa mpindure umwenda, ubu ngiye kureba Marine we. Mana yanjye we, sinirota ngezeyo. Sister, bimeze bite? Sawa. None se ko mbonye usohoka muri biriya bipangu hariya hirya se, muri izi karitsiye urahamenyeye? Ndahamenyeye. Sha, menya nsubijwe. None se ahantu bita kwa Gabura hazi? Menya ari hano hirya. Noneho urahazi se? Warize tukajyana ukahangiza. Kari urugo rutagendwa se, ugiye gukora iki? Kuko se nyine urumva ntamushakaga, ariko ntabwo nari nzi neza igipangu atahamo. Atuyemo hariya hirya, ukasemo gutya ibumoso ku gipangu gihari. None se wowe utuye? Ni muri izi karitsiye. Okay. Noneho namushakaga cyane, sibyo? Kandi nagukunze. Urakoze basi. Sawa. Sawa, ubwo ndaza kukubwira uko. Sawa, urakoze. Rekera kunkurikira bugumya aho, reka nguhamagarire Gabi. Tesha. Ni byiza. Amakuru? Turaho. Harya muziye? Nyine Ndikeke. Ntarebe ndakwibutse. None se ko watugendere ni amahoro? Narinje kureba Marine. Marine? Uramushaka? Eh. Okay. Reka nzeho gato noneho. Ndaje, ntugende. Nta kibazo. Ndaje. Uriya mugabo ndamuzi. Ubu wasanga agiye kuzana undi muhini cyangwa akazana umwuko. Afite ikibazo. Ahaje umuntu kandi muzi muri za quartier tw'abagabo. Sinzi ukuntu ageze aha, sinzi umuntu wamurangiye hano. Ashobora kuba ari icyitso. Ashobora kuba ari maneko kuri kutugendaho. Umva buretse. Icyo nshaka kumfasha. Ikintu unzane agasome agatambaro kose. Ikintu cyose ubona. No. Kiravuba. Kanzanire. Kiravuba. Nkubise so nkagwa inyuma ushobora kunkubita umwuko hagati y'amaguru, ariko hari urwego rwo ndanyuraho. Ndamuzi arahano, ariko nanjye uyu munsi Kigi Karame. Noneho ukuntu ibintu bimeze, uyu munsi uri umunyamahirwe. Kuko se turi uyu munsi wajeho neza, Marina afite ibirori. Nari naramubuze. Kandi uno munsi rwose ni umunsi ukomeye ku buzima bwe. Dore none nawe ubaye surprise. Nyine naje mbaririza. Noneho reka tumukorere surprise. Sibyo? Yego. Mfasha noneho wambare kano kantu gutya tugende tumukorere surprise. Ko mbanje nyine kumubwira ko mufite surprise. Nta kibazo. Nta kibazo? Hindukira noneho nkwambike. Marine rwose yumvaga kubaririza. Iki? Reka tumukorere surprise rwose. Yego. Ndabizi neza ko ari bwishime. Kandi numugera imbere wishime nawe. Ukuntu mukumbuye. Ngaho ngwino tugende. Ndagira nkuyobora. Oya humura. Oya. Oya. Gake. Ugenda gake. Humura turahageze. Noneho ma telefone yawe kugira ngo nugeramo mpite mbafotora akavideo ka surprise. Ahubwo se ntabwo twakira. Noneho winjiremo kandi wishimye. Nsanga hano. Oya arimo imbere mu cyumba. Winjiremo. Ceceka. Umva Kiki? Umva gabanya akaruruma aho ngaho. Urumva? Ubu ni nuko usanze nihuta. Ndaje ngaruka ibyo tubisubiremo neza. Umbwire umuntu wakurangiye hano. Ceceka. Umva. Ndashaka agaseko kagabanyuka. Urumva? Ikintu cyose ashaka gukora cyose wakoreramo ibiki koreremo aho ngaho. Wa musenzi. Umva gabanya.